Hello abakunzi ba Filmus TV, muraho neza, murakomeye. Mumeze muti, mumeze mute ko mutari ku maza makuru muri commentaire ya rugurura. Namahoro. ndabakiriye ku buntu Filmus TV, mutangiye mwumva incuranga itandukanye n'ibyo mwari musanzwe muzi ko nkunda kwigisha cyane. Ya rero nifuje kugira ngo mbatangize ku masomo mashyashya yitwa accompagnement. Iyo wumvishe accompagnement wumva iki? Muri comment ubwo uraza kubinyandikiramo umbwire accompagnement iyo wumvishije wumva iki? Ni nziza, iraryoha, bimeze bite? Mubyandike muri comment rero, ndashaka kugira ngo numve icyo mubivugaho. So rero ntatinze, uyu munsi tugiye kwigana isomo rishyashya rya accompagnement. Uburyo accompagnement n'uburyo ushobora gutwara amaboko yombi, accompagnement mu gisirimba n'uburyo ushobora gutwara intoki zombi, noneho zikagenda zimera nk'izihana ibihe bitewe n'uko ushaka ko uzicurangamo. So rero reka dutangirane akantu koroshye. Ikintu cya mbere ni rimwe na rimwe, ubwo ni rimwe. Ntago wenda sinzi uko mwarimu byumvishe, ni rimwe byose ni rimwe. Ufatira hano ukongera ukayifatira hano ku moso, uyifatira ku ndyo ukayifatira no ku moso, yego, ugafata kane yangaha ukaweza ukayifata no ku moso. Rero bibaye byiza ku muntu utaramenyera no kubanza kujyanisha imoso n'indyo icyarimo, yego. Step ya mbere tujye kujyanda, tujye gukora progression 1, 4, 1, and 5, rimwe kane rimwe gatanu, yego. Tugiye kubijyanisha twese icyarimwe, ubwo n'umuntu ufite piano aragenda abikora. 1, 4, 1, and 5, rimwe kane rimwe gatanu, yego. Kabisubiramo wenyine gake gake, yego. Iyi ni step ya mbere, yego. Ubu ndakeka ko byumvikanye. Accompagnement ni ukujyanisha intoki ushaka kugenda ngo yego. Okay, noneho step ya kabiri, ubwo ni ukugenda umera n'ugukina nka solo. Hano ni nko gukubita utuntu nyine ushaka ugenda wongeramo, ariko turahera kukoroshya kugira ngo tugende tubitwarira rimwe. Okay, noneho ukuntu ngiye kubikora, reka mbanze mbikore noneho mbisobanure. Ni ukuvuga ngo icyo ndi gukora, ndi gukubita rimwe, hano ngakubita 5, ngakoresha agatoki kamwe. Nshobora gukoresha kano gatoki, aka ngaka. Step ya mbere mwabonye ko ari ukujyana gutya, ni ukuvuga ngo imoso aho ivuye niho indyo ihita ijya. Noneho none reka tugendeshe mu gisirimba ho gatoya. Noneho mwakumvishije ni taaaa.
none uko kamera nkagatinzemo ta kugeza gashize none ari imoso igakomeza rimwe kane rimwe gatano gutyo yego kanaka step koroshye umuntu wese ahita atangira kugenda amenya utangiye gucuranga kompanyema noneho biriya bindi mba nkoze ni mu gihe watangiye kumenyera kujyanisha indyo wende kagenda ititaye ku moso cyane ariko bikaguma muri ritime part 1 no part 2 tuzaza twigana utundi tuntu tujye turyoshye ushobora gucuranga mu gihe uri no gukora ka company mareka nkavumvishire soreza umvuga abantu mukurikiranye ubuno film TV mwibuke gukora like umuntu wa mbere umuntu uje bwa mbere ni gukora like na comment na share mukabisangiza n'abandi mu group ya WhatsApp so murakoze rero nimwibagirwe gukora ibyo mbasabye kugira ngo dukomeze gufashanya nange mbigisha ariko namwe muduteze imbere mukora like na share kugira ngo mube benshi nyine tugire courage sa murakoze